urabona rero siporo ni ikintu cyiza cyane cyane nkaho umukobwa nkaho umukobwa buriya hari igihe ugeramo bikaba ngombwa ko ukenera siporo no kurusha abahungu nkaho biti urabona nkaho ugeze igihe cyo kuba uri umusore n'inkumi ishobora kukuba bitewe n'uko ibona ukoramo siporo muri make urabona nk'igihe tugezemo igihugu kiradukeneye gikeneye ko tukitangira ntabwo rero waba uri umunebwe utarigeze ukora siporo ngo ugere na kimwe uzafasha igihugu cyawe wowe uri umukobwa ugomba kwihatira ishuri bishoboka ukariha agaciro kuko nibwo buzima bwawe bw'ejo hazaza turi nkawe uheruka ku ishuri ryari nawe umbwiza ukuri ukwezi ntigushize udakandagira ku ishuri ku buryo wamara ukwezi kose udakandagira ku ishuri twarishyuwe na Minerval ku ishuri wajya uba nka mushiki wawe nyamara reka nkubwire iyi saha ndi kuvunika nkajya gukora kugira nishyure amafaranga ku ishuri ukabyirengagiza ukabikerenza ariko uzabona ingaruka reba mushiki wawe agiye kurangiza nyamara mwari mukurikiranye ntiwambwira iyihe mpamvu ishoboka ku buryo ngewe nza ntagera mu rugo nashyashyanye mvuye mu kazi nzi ngo abana bameze neza bize kumbi wowe wiriwe utakandagiye nta n'umwanya na gato bihaye ariko sawa ndibuze kubibaza nyoko impamvu aransobanurira impamvu utajya ku ishuri sheri karameshu arangije kwitegura uze tugende ndabona coje pe ndabona ndangije none abana bari ese nk'abo tutamikanye abana kanze bari buze mu kanya kamanze yitegure neza ntabwo ari yitegure sawa none ndabona nakerewe ntabwo bari barangiza kagende ngiye ariko nawe ubiteho uya nta kibazo singe kujyana na buzima nanjye ndabitandukana n'ibyo mu kazi cyane cyane areba bose ngenda bakunda ariko uramukobwa bakunda nazisabawe nanjye ndabakunda ariko munaniye nta n'urusa rufashe umwanya kora kandi tugiye kwishuri gasoko ndakwiyamye bareka birira myenda wahimeshe ari amasari wasohoye biravyo ari kubona mayiriya urunyumva neza turasongo mareka kabiri nta n'umusore nsange byose umaze kwicara hanze sike mbe nanibagiye iriya myenda yose bari kuyisiga mu nzu ntiwameshe amanze ntikwiheye
Imana ndamwanga sikiwe kanumva nteye iseseme mwana wawe urabyutse wagira ngo urajya afite ibitotsi se mvishe muri gusakuza byagenze mve ndi kwiyama kiriya gikobwa ntugere se myenda yo kumesa kandi mwana wa nukuri wihangane sibyo nubwo nyine byabucise reba amafaranga yose mpa ndihira kiriya cyana kitari n'icyanjye nanjye naragitaye ubu ngubu ikomeza ishuri ubu ngubu ntabwo ari mba ndi kuyishurira none ndebere kiza ubwenge kiriya kipfu kiza ubwenge bwa bundi bwadanje ariko tu ntabirenze mwana wa ntugire ikibazo sibyo genda sasa urya umukatsi ntugire ikibazo kandi ujye umucunga kitazajya kinatwiba n'ibintu kikabijyana ndakireba wumvishe ntabwo ngiye kurya umukatsi Nese utagiye kunyigana ingendo y'undi iravuna wiguntseka ngo navuye mu bise we nturi kunaniye yawe mbabwira ngo bira bintu biravuna mani yakunaniye bireba uyu munsi batunanije nakuze mbese mu minsi yose nkuze uyu munsi wo byihorere ariko bibaho si byiza zino kugira abakiriya ntacyo nakubwira mbese bamaze iminsi badafite abakiriya benshi ariko bari bamaze n'iminsi babuze Imana yatugiriye neza yaganira n'ubwo warushye ukaba wavutse ariko ntari bamwe banyabakiriye shani se arahagana shani arahari wamubwiriye se akaza reka mbamukumbuye reka niwo mukobwa wanjye mfite ubu tuzabyara n'undi sheri uzi tuzaguma n'undi shani shani ariko uriya mukobwa ajya anyibutsa nyine afite ishusho ya nyine nibyo nanjye ndi kumureba mbita mwibuka nyine iyo ndi kumureba ameze nk'umuntu uri kukureba wirute ku ishuri biragenda neza shani ya rwose yambwiye ko ari nta kibazo pe kandi nanjye njya mbikurikirana rega no ku ishuri mba ni umuhanga uyu mukobwa ni umuhanga pe none se Etienne we bite ni gute wambwira ukambwira ko umwana amara ukwezi atiga twarishyuye minerivare ararya harabura iki ku buryo umwana amara ukwezi atiga ariko sheri kanze nkubwire ni ukuri pe buriya uyu we narakurikiranye nabigenzemo neza nta kuntu ntabigenje uyu mwana nta mpano yo kwigaza nta niyo afite kuko no ku ishuri urebe n'ubundi Kigali nta na kimwe tuba tutamukoreye ariko n'ubundi birangira afunze igitabo none ukabona azimariye iki mu buzima bwe nyine ubu ngubu nabonye umwanzuro twafata ari uwo kumushakira ishuri ry'umwuga ariko ubu koko ugiye kumbwira ko amafaranga yose nishe bagiye gupfa ubusa koko aya sheri ntabwo yapfuye ubusa none se nyine kuko byararangiye n'ubundi ntacyo birangira gute se njye narakoze nkafata amafaranga yanjye nkishyura umwana ku ishuri nyine sheri
reka ibyo ngibyo tubyikorere si byiza ahubwo tujye mu cyumba turabiganiraho mu cyumba ntabwo ari ngombwa ngo tubiganireho bano bana bahari. urabona uriya mwana ku ishuri bakeneye amafaranga, ndagira ngo nkuhe amafaranga yo kujya kumwishyura ku ishuri, noneho ibindi nyuma urambwira uko byagenze ku ishuri, ntababaze n'amakuru ye ku ishuri uko bimeze. uzi kujya kumwishyurira ibindi ubikurikirana uraza kumbwira uko bimeze. Nose shari kumpereje amafaranga y'umwana umwe. Njye nkwa amafaranga y'umwana umwe kuko ubundi wambwiye ko ishuri ryamunaniye. Nakomeza kwiga nawe nzamwishyura. Sawa nari. Nose bura shari. Mbabarira unyumve. Uruzi ikibazo mfite? Giteye gite. Buruzi ukuntu numiwe hano muri rugo. Wumijwe n'iki? Nkurya. Ngiye nakubwiye shari narumiwe bura nkubwiye ibyanjye. Wakumirwa rigenge nicira nkumvana naturumbuka mwinzu nkagenda ko ngiye mbona byarandenze. Uyu mukobwa wawe ibintu asigankorera ntago biba. Uravuga mu ishuri uragira nkora kiga. Hari ubusore ntazi. Umva no kwishuri nkagagikandagirayo. Wewe ntabwo unteye ubwoba. Nabyo uzishereka nze kubwira aha ngano naba yansuzuye aba yanciye amazi. Ngiye ibintu nkorera hano. Umva birenze ukwemera nta kintu na kimwe kinyumvaho. Reba ninjye ubyukiye mu masuku muri ngiye woza ibyombo ninjye umesa ninjye ugira iteshane yawe nta kintu na kimwe kinkora rwenge nicara nkarira nkashaka niba ari urushako nashatse nkumva birandenze nkumva naturumbuka mwiyinzu ngafata inzira nkagenda bitewe n'ibintu shani yajya nkorera. Nta nubwo ndi kubyumva neza. Nishani ntabwo umwana nabyaye. Niwe shani yawe niwe ndi kuvuga. Ahubwo nta n'ikibazo. Aho kugira mpombo umugore. Nahomba umwana nabyaye. Shani! Ako shani! Kobwa gisigaye kigira n'agasuzuguro. Ntabwo bawuka buri. Bayiwa. Hagara hanga. Hagaraza. Zungu. Hagara neza. Mbwiza ukuri. Ibyo bambwiye byose kuri wowe ni ukuri. Asi papa ngiye ko ndikumva mumamagara mumbwira nabi nge habaye iki nge nakoze. Bambwiza ukuri uburyo ki usigaye unanirwa kujya ku ishuri. Nishyuye amafaranga ahubwo kirirwa uzengurukana n'umusore. Ziba! Karazana n'akajyaro mw'inzu. Reka nkubwiresha urugo ntago ari urwawe. Nagubatse udahari. Buretse nkwerekeho mbera mubi. Buretse! Wari warigenje. Ingo wabibonye ko kumugore ingo ubugiye kwangara ku musozi. Umwana wanjye n'ufite ijambo. Narakubwiye ko nta kintu na kimwe aho wakora muri uru rugo. Urukurira iki ugiye kuyarira. Weho. Umva igihe kirageze no mujye kwangarira ku musozi. Urumva neza? Weho ntabwo nigeze nkubyarana nyiko wakuze yaragutaye we. Nta mwanya mfite. Papa. Urane mugabo wanjye. Birakumarira iki? Ushaka iki? Mbare kabiri. Ceceka urebe ikigiye kukuboneraho. Ubu ngusi ugiye kwangara ku musozi. Dore. Uyu munsi guhera ku isaha unyibagirwe nk'umubyeyi wawe. Aho washyize nyuko n'ubundi uruhasi. Uyu ni ishami. Wajya kumushaka ukamusanga mu gituro aho ari. Wajya kubwo buhungu wirirwa wikinagura nabwo. Ibyo ntibindeba. Fata ibyawe. Ntabwo yashoboka n'ubundi agiye muri abo basore. Oya icecekere mata. Ibyo nkoze ndabizi. Aho yarangeze. Umva urugendo rwiza. Gusa ntuzongere no kundota na rimwe. Unyibagirwe ntabwo nkiri umubyeyi wawe. Umva nkubwire sha wintera impuhwe. Ukunda barakaryaje umukobwa wawe. Ese bandera kunyiruka natoke. Jya muri ubwo busore bwawe. Umva njya nkubwire wintera impuhwe. Izo ntagize izo nakugire zirahagije.
abayigize akantu k'akaryaryoshye ese ko mama yapfuye ameze neza umva reka nkubwire haguruka aho ngaho fata nta n'impuhwe nshaka kugaragariza mu maso yanjye haguruka basi yarahanuye kohereje wagabanyije burage kuko uzi ko nta mukuru wanyengira erega nubwo yitaye aho ndajya yanyirukanye aravuga ngo nagize bindeba humura sheri umva mubwire kuzi ko mba muri geto ubuzima urwana uzabishobora nta kibazo yewe njye nubwo najya ndyama kuri sima basi nkabona aho kurara ese akazi kose nakurangira wagakora ndumva wagira ngo uracyafite burage ubu si ko kuko n'abanyirukanye hari imikino irimo by'akazi kose apfa kuba ubuzima bukomeza gusa ngira ibintu byose nabikora basi nkabona ko ubuzima bukomeje ndabyumva naje ubuzima bworoshye mbikubwiye nawe wakumirwa nubwo twavuganaga fone ntabwo nigeze nguhereza nawe byatumye uva mu rugo nta mateka yabyo nigeze nguhereza biragoye bwira rero byagenze utese kandi wowe gusa kugira ngo mu rugo noneho naje guhura n'ikibazo cya kindi cyataje cya kindi gikomeye nabuze nuko nakubwira nawe nkera ubwoba tekereza ubona ko nari n'umutima kakandi isura nakita neza kamufuti katagira n'akazi kanini none uratwite narabyaye ese uwo mwana kumbwiye ngo warabyaye umwana wamusize imiteto ndabona ubuzima bugiye no kuba mu rugo rw'umwana ndamutadiriza nanjye nisanze hano ubu usiga umwana wenyine uraza ngo uje mu mujyi gusa biteta ubundi kumva ugifite muri mayindi sinzi ibyawe nasa ahubwo ukora iki ubundi bubayeho undi bayo udasinye umunsi ubona gifite inzu nta kintu muto cyo gukora ese nyine nicyo kibazo mfite ukora iki ushaka kumenya se rwose mbikubwira twari icyo bitwaye ikintu kindekejeho muri uyu mujyi ni uko ubona nsa neza gutya abagabo nibo batuma ubaho ukikodeshereza inzu ukarya ntumenyera ubuzima byose tugatwanya kujya kugenda wawu mbega umutima mwana mwiza nizere ko guha amafaranga nyine mbabarasha nawe uretse iz'amafaranga namugezeho mbona umutima mwiza afite ibaze ko nabuze naho naheramo akamafaranga nizere ko utazi yaho ni ukuri namukunze pe ni umwana ubwo si byo by'inkundo icya mbere ntiturabiteka nta tuzishyura uteganya ko tuzishyura inzu nyine pe ibirega namukunze nabuze naho nahera nyamusaba amafaranga ubu se ntabwo uri muzima mu mutwe ahubwo wowe nta n'isoni ugira ngo wamukunze wirengagije iyo waturutse nimba wamukunze wowe genda umusange
oya nabwo kumusanga mutoboye ariko ntabwo nagenda base ndakwinginze mu mahirwe yanyu undi uramereza we noneho ni ukuri ndabikora neza kandi ndazana menshi mbabarira ni ukuri ntumbwire ibintu byo gutera nawe uzambwira ngo wamukunda oya ntabwo nzamukunda ntabwo nzongera gukundana erega uriya musore nawe ubwo bugoryi bugabanye muri uyu muryi fata urufunguzo hindura imyenda tugenda agenda nzajya ndakubita kujyana kuri telefone yanjye ntabwo nazana umva ndamukura ndabizi ko baje mu mujyi babaye umva nusa n'imiteto iyi si irakwereka kwiri ntabwo nakongera kuzana kazina kawe si bakwita nde mukobwa mwiza shani turi kumwe uransanga imbere byiza uko useka ni nako usa rero rena mwiza ya nanjye wahuye n'umusore usa na Yesu urumva ko byose ubifite sibyo shani hanyuma se ko wagira ngo wariremye we ntabwo ari ugukabya so duhuye nari nsa nk'uvuye mu kazi n'ubundi natahaga bisa nkaho nyine ntoraguye intama mu giteme sibyo ariko jya usekera umusore akurebe neza burya rero n'impumuro y'ubwayo ufite n'utaba akubona yanaguhumurirwa sibyo kaga parufe isiga ni keza hanyuma se shani waritse se nkakugeza imbere ko n'ubundi nari ndimo ndakomeza n'ubundi tukagenda tuganira tukagira ahantu twicara hari ahantu habikora neza cyane cyane ko ngiye ikibazo buriya ntabwo ari ubuzima ndabworoshya nkora ku mufuka bukoroha shani yo si sawa se tugereyo okay abantu tumeze neza cyane nari mberuka kera ku buryo twebwe rero aho sesha nawe rero siko nagira ngo ugiye kumbwira ngo ugurire inkoko usubire ku mandi tuntu duciriritse nk'utu koko yego nyine icyo umukunzi ariye n'icyo urya ariko njye pe ntabwo mbikunda bino ntabwo nkunda kubirya mba mbibona gutyo bihiye ntabwo rero twajyaga tubona uburyo bwo guhura ngo tuganire nakubonaga gusa nyine ariko uyu munsi ubaye ngombwa ko ngira ibibazo bike ndi bukubaze sinzi niba uranyorohereza ukansubiza muri rusange nubwo ubona twicaranye tuziranye ubu ngubu duhuye ntabwo nzi ngo utaha he usibye kuba nakubonaga mu nzira urawe ni inshuti yanjye mu buzima busanzwe ni inshuti yanjye tu she's my friend uriya musista rero wabonye turabana ahubwo nyine mu kanya yagushije urwumvira utuntu nyine ngo reka mbemeretse ahubwo nyine uriya musista turabana yego ubwo nyine tubana mu buryo nyine bw'inshuti mubana nk'inshuti tubana nk'inshuti nyine tubayeho nyine mu buzima cyane gutyo byagenze biranababaje cyane pe urumva ko iyo tutaganira ntabwo nari kubasha kumva neza uburibwe ubayemo n'agahinda ufite ukabirana nuko nyine natwe ni buryo tubayeho niyo wamfashije atuma nyine gutyo uri kubibona niyo watumye mba uruhu rwawe gusa humura hari icyizere cy'uko ubuzima bushobora guhinduka sibyo kuba twamenyanye njye nawe bishobora kuba ari imbarutso yo kugira ngo uhindure ubuzima yego
nafashije benshi ntazi, sinumva ko nabura gufasha umuntu tumenyanye uyu munsi wa none. Icyakora wenda nubona umwanya uzampamagara untiguze, uzaza unsure umenye n'aho mba kugira ngo tubane tuziranye. Humura sibyo, humura tuzi sibyo. Buriya inkuru yawe hari byinshi inyubukije mu buzima sibyo. Gusa ikintu ugiye gukora ni kimwe, uhereye uyu munsi iyi tariki turi kumvikana, ngiye kugukunda sibyo kurusha wowe ubitekereza. Nta n'umuntu uzagukunda kuko serious. urakoze cyane. I promise you. ntabwo ikibazo nyine nibishingara ko ugiye kunkunda, basi uzabasha komereza ibyishimo ababyeyi batampaye. Sinzaguha ibyishimo gusa, ahubwo nzaguhereza inkomoko y'ibyishimo yose, kandi ubyizere nk'ukuri. nyine nkuko ubimbaje nimba hari ikibazo mfite, ibibazo byo ntibyabura, ariko ndabikora nyine nta kibazo mfite. Okay, it's okay. Ndabyumva. Ko duhuye bwa mbere ndumva bigoranye, sibyo? Bon. Ukoresha momo? Ya, abakobwa hari igihe bikunda kubaho ukaba wakwifata ntumbwire cyane ko nyine biba bishoboka mbibona neza. Bon, noneho wowe shyiramo momo yawe ahangaha. Password. It's okay, ntacyo, reka tugirane ku mwagenti yakubikurize ubu ukemura utubazo dukeya sibyo. Nashyirahunguka nashyirahunguka cyane ibintu tugera niyo tujye kukabikura. umva rero urumva byari byiza nuko ugiye vuba. Anniversaire tuzayikora kuriya kandi nta n'ikizahinduka, gusa hashobora kuziyongeramo utundi tuntu ariko ni kuriya. Yego. Ahubwo kandi bisaba kuzinduka. Bisaba kuzinduka, ntabwo nakata keke utari wahagera. Impossible. ubwo nawe ibintu no kubishyira ku murongo hakiri kare. Jewe se keretse n'ibitari biriya, keretse ahubwo icyo utazashaka sibyo, ariko ibindi byose ndahari. Ngomba guhamagara sinumva. Wasanga ari mu kazi. Shari mbabara ubu muretse. Ntabwo nanamwitaba ariko. Ubu muretse pe. Urumva gahunda niko zimeze kandi ndagukunda. Kandi mukobwa nkunda nkuko mukunda. Icyumba cyari gisigaye mu mutima wanjye nagifunguriye wowe. Nta n'undi muntu uteze kuzajyamo. Kandi ndagukunda cyane. Yego nanjye nuko. Sawa rero bye. Kandi ibyo utahita ujya mu rugo bize wagira hari ugasanga baragukatanye. Oya shari nugire. Ariko mufashe. Ito nawe tujya dupfa. Ahubwo nyine. Amushabiri. Imvura niyo yabiteye. Uzi amasaha mbagaza hano namutegera. Ura bari kubona umuntu ari kuza muri imvura kwe. Wese uri kwije mubaye. Hari icyo ubaye se? Ngiye naje ndi kwirukana nzi ko n'umutima ugiye kuvamo. Umva ikintu mushakira rero. Uranyumva neza? Shaka kuriya muhungu wo kwa Rutambara. Uriya muhungu munini w'igikara gutya, ufite n'amaso manini, ufite n'igisunzu. Uzi neza? Ndamuzi. Aha, shaka rero. Ushaka tumukorera iki rero? Shaka mumufata ukamuca ugutwi, ukamuca intoki ebyiri,
warangiza ukamwereka atari yakariye icyo ndi kubyumva ko ni akantu toto uzabishobora se ubu si kureba ko yari nawe uriya ko hano uzasigaye twamuciye umutwe uriya kwa rukundo ni mwe mwamucira umutwe ko twamuranga igihimba gusa umutwe turawugura nitwe twamucira umutwe wowe wenyine se none se ngiye mfite abandi baniga dukorana abantu ntabwo ari njye nyine oti icyo nshaka rero genda ubikoreho vuba nshaka ko ava mu nzira vuba bihuse iminota biraba birangiye umva rero njye amafaranga ndayafite yego amafaranga yose ushaka ndayafite ntugire ikibazo kugeza ubwo genda unkorere iyo gahunda nurangiza uhita umpamagara umbwire ko ibintu byaciyemo bimeze gutya ubundi ikibazo tugikemura mbose sawa turabonana mu gihe uwo dutegereje ataraza twaba tutangira tukaganira. Mbere na mbere ndabashimiye mwese mwahageze hano, dufite icyaduteranyije kandi hari n'uwo watwiyambaje nk'inshuti. Reka rero tumwereze nk'umwanya agira icyo atubwira, kuko wenda hari benshi bashobora kuba badasobanukiwe, ariko impamvu nyine turi hano. Abakozi rero murabona mwaje kwifatanya natwe, mbere na mbere mbanze kubashimira yuko mwitanze pe. Nababwiye nyine nzigo ntabwo muzaboneka cyane, ko abantu benshi bajyaga bambwira ati sinzi nimba nzaboneka, ariko nshimishijwe n'uburyo mwabonetse. Imana ibahumurije. Sori gatoya mbanze gukora umuntu gato. Yego. Amakuru ni meza, uri kuvuga ngo ngwiki? Saba ikikoni. Nzuteze. Yewe. Ko muri guhungamwa? Aragwere. Mutero tujyane kwa muganga mw'abantu. Kumeza umuhungize. Ntabwo akibusha. Fata iyo telefone. Yesu we umva bigenze bite? Arapfuye. Tubonye gutya. Sheri Umuhungize mwana yanjye. umva ugasa uri kurebera ikimatoro tukajyana Tugende kwa tugende tugende. Mutero tugende. Alo daddy. yego Papa Shania, ihute Shania mujyane kwa muganga. Goshani Direme Turi kuri hopitale birakomeye, ihute cyane. We gusinziye bite byawe wewe? Wowe ukumaka ntabwo nagusinziye we. Siko nibyo bitotsi uri gusinziranya kubasha aranyongera buriya. Aranyongera kabisa. Siko kwanza nari amacumbi bana. Hano ariko. Yuko bujaranyishura nureba nabi. Uri kucira haramu wewe.
wanciraho umwanda ariko uzi kunkinisha njyewe ugiye unkinisha we ukumva si kuko nagutwaye uretse amamagara nyakobuja ubundi nawe ambwira aho ageze buri